Aba ni bamwe mu bahoze ari abacungagereza bacungaga imfungwa n'abagororwa muri gereza Nsinda gereza nkuru ya Rwamagana bavuga ko mu mwaka 2009 basezire badahawe imerekeza zabo nkuko babitangaza Naro umukozi wa RCS ushinzwe imfungwa n'abagororwa gucunga imfungwa n'abagororwa akoreraga kuri gereza ya Rwamagana kuri ya Rwamagana Nsinda 2009 aza kubaho kuduhagarika by'agateganyo bamagarika 2009 mu kwezi kwa gatatu ku itariki 2 kugeza kuva icyo gihe kugeza na n'uyu munsi nta baruwa insezerera burundu ndabona nta nimerekeza ndabona nakomeje kubyirukankaho hamwe n'abagenzi banje dusangiye ikibazo twakoranaga nyakubaha ministri twari twabimubwiye atubwira yuko RCS tuyegereka dufasha ministri w'umutekano ufite amagereza mu nshingano ze uko tugiye kuri RCS bakatubwira ngo tuzagaruke ngo bazaduhamagara na n'uyu munsi nta gisubizo twari twabona amaso yaheze mu kirere turacyategereje na turi kwibaza amaherezo naho nuko bizagenda byaradushobeye ntacyo badufashije tugezeyo baduteje gutuma dusiragira buri munsi buri gihe kugeza none nta gisubizo bari baduha ahubwo no kutubwira ngo bazadusubiza tuvuye nk'inshuro nyinshi twanditse igihe kirekire tubigaragaza mu mabaruwa nta gisubizo begeze baduha kugeza none ahubwo tugerayo bakadufata ngo tutigeze dukorera muri ayo magereza bakadufata ngo tutigeze tuba abakozi babo muri ayo mezi atandatu twahagaze nta mushahara twigeze tubona utegereza yuko wenda bazakorera hamwe n'imperekeza byose birabura twagiye twanditse inshuro nyinshi dusaba gusubizwa mu kazi ntibyashoboka bakomeza bavuga ko ibyo byose byabagezeho ingaruka mu gihe cyose gishize nta ingaruka byangizeho nta kazi nshobora kubona kubera ko nta cyangombwa cy'umukoresha wa nyuma mfite ikindi byandindirije umuryango mfite abana kwiga biragoranye kubera yuko nta handi nakura akazi rwose ingaruka zo ntago zabura namwe murabyumva turi abantu 9 kuri dosiye yacu kuko byaduteje ibibazo mu miryango ari imiryango yacu bayiho nabi n'ubukene nta kazi tubona kubera bo bataduhaye ibyangombwa bidusaba kutuma twabona kandi kazi ahandi kuko ntabwo ariko nta byaha badushinja ngo be baratwirukanye ahubwo baduhagaritse by'agateganyo dutegereza ko dusubizwa mu kazi ntitwasubizwa mu kazi dutegereza ko tubona ibigomba abakozi gusezera ibyo gusezera abakozi basezerewe ntabyo twahawe cyifuzo nuko mwadukorera ubuvugizi tukarenganura niyo mpamvu twasabaga ko mudufashije mwadukorera ubuvugizi byibuze natwe tukabarwa nk'abakozi ba leta icyifuzo turagira ngo baduhe iby'amategeko ateganya ateganyiriza umukozi wese wasezerewe mu kazi mu kigo cy'urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa RCS kuri iki kibazo ubwo twakibagezaga ku murongo wa telefone Superintendent Daniel Kabanguka Rafiki muvugizi muri iki kigo yemeza ko abasezerewe bose mu mwaka 2009 bose basezerewe byemewe n'amategeko kuri abo bantu muri iki gihe uko babingira bambwira ko bavuze ko basezerewe mu buryo butari bwo 2009 basezerewe mu buryo bwemewe n'amategeko hujujwe mbere y'inzira zose zisabwa kugira ngo umukozi asezererwe urabizi neza ko ibyiciro byo gusezererwa mu kazi bigiye bitandukanye sibyo bo rero kubera ivanwaho ry'umurimo nicyo cyabayeho ariko mu by'ukuri imbere babanje kubaha ibaruwa ndetse na minisita ubwe wabandikiye abasezerera by'agateganyo noneho abasezerera by'agateganyo abibutsa icyo bagomba gukora kandi ntabwo ari bo gusa ibyo ari byose sinzi ngo ni bangahe bakugejeho ikibazo ariko icyo nzi ni uko bari benshi icyo gihe noneho bababwira ko ngo ni uguhagarikwa by'agateganyo ku murimo icyo gihe niko byitwaga ariko kubera ko ari ivanwaho ry'umurimo runaka hari harimwe ivugururwa mbere muri mu rwego ndetse na minisiteri hanyuma rero babarangira ko iyo hari babandikiye babagiye ko bagomba kuzajya kwegera serivisi ishinzwe abakozi ubwo mbere ni muri human resource urumva bakabagira inama yo kwegera human resource mbere ubwo icyitwaga gereza icyo gihe nyine aho babaga bakorera kugira ngo babashe gusobanurirwa uko bazabarirwa amafaranga ateganywa n'amategeko kugira ngo nyine bahabwe ayo mafaranga
Akomeza avuga ko abatarigize bege urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa mu biro bishinzwe abakozi abataranoza ibyo bagombwa cyangwa batafashe amabaruwa yabo kwihutira kubagana bakabakira. Janvier Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali. Iyi nkongi yabaye ku isaha ya 7 ushyira saa 8 z'amanywa ibera mu murenge wa Gatenga mu kagari ka Gatenga mu mudugudu wa Gakoni aho imodoka yo mu bwoko bwa Hyundai yari yambaye RAD 392 ZD yaje gushya igakongoka nk'uko bamwe mu baturage twaganiriye batangariza BTN TV ko batigeze bamenya icyateye iyi nkongi ngo dore ko nabari bari kumwe nayo batangaza ko iyi nkongi y'imodoka yabaturutse ku bakanishi bakoraga amawaya y'iyi modoka akabari naneho inkongi yaturutse nk'uko bamwe mu baturage twaganiriye babitangaza ariko ikigaragara iyi modoka ya Hyundai numvise ngiye ngo nabakanishi barimo barakora amawaya niba ari byo nge ntabwo mbizi urebye ni hagati ya saa 9 saa 8 n'igice nini modoka yari iri mu gipangu inkongi iratera ntabwo nabwo ntabwo bazi uko byagenze babonye imodoka ihiye bero nahageze umwotsi ari mwishye cyane abaturage bari kugurura bavuga bati kwa Yunusu imodoka irahiye ikintu nakoze rero no guhita nange nkomanga ibipangu mbwira abaturage nti muvandimwe imodoka irahiye ni muzani amapiki nibitiyo mutabara umuturanyi ntabwo tubize mu byukuri nagahinda n'umubabaro muri rusange kuko uyu ni umuturanyi wacu ubundi kuno byagenze imodoka yatangiye gushya irimo hari indani mu gipangu abaturage rero bagerageza kuyizimya n'ibitaka biranga bigira inama umusore umwe yinjiramo indani arayakiserera umuturanyi wabatije kontake arayakiserera ngo barangize abavandimwe abangaba bajya inyuma kuko bari bayikingwe bakuramo ibintu byari birimo bahita bayikuruza amaboko rero niyo mpamvu muyisanze ihagaze hano imodoka yari parise bagiye kubona babona irahishye Ni imodoka mu buhe bwoko Hyundai tasaba n'igice urumva ni ibintu bibabaje kandi urabyumva nawe umvishije nyira yavuga yuko ngo bagiye kona bakabona imodoka irahiye ngo bazi ukuntu byagenze ntabwo bazi cyayokeje ko nanjye ntabwo byanezeze twababaye nuko ikintu cyateye inkongi se cyanze bikudaga n'isiriko yabaye urashobora kuba ari insinga zakomanyeho nyine cyaba cyakuri inkongi rero nge nkurikije wenda ko mbitekereza muri ngiye ntabwo imodoka yapfa kwitwika byanze kunza ari umuntu wari wayicokoje cyangwa niba hari abantu bari bari kuyikora nk'abakanishi byashobora ko ari mu bwo buryo kuko ntabwo imodoka yaba iparitse ngo iri kwitwika ituruka ku bintu byinshi ko byashoboka kuba ari siriko yabaye kuko ntabwo ikinyabiziga cyakwitwika ikinyabiziga burya kishobora gushya hatabayeho ikibazo kuri iki kibazo cy'iyi nkongi twagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatenga ku murongo wa telefone ntibyadukundira gusa iyo bidukundira kware kumubaza ba nyiri iyi modokari dore ko twagerageje kubavugisha ntibagira icyo batangariza itangazamakuru dore ko byaramarira n'agahinda ku maso yabo gusa mu mutima yabo bo mu biganiro bagiranaga n'abandi batigeze batangariza itangazamakuru bashimaga Imana bavuga ko kuba nta muntu uguye mu iriya modoka ari amashimwe Ngendi Imana ishimwe Pierre BTN TV Rwanda I Kigali Aba baturage baravuga ko batunguwe n'ibyo biza byatewe n'imvura nyinshi yaguye mu birunga ndetse no mu bindi bice by'akarere ka Musanze Abo twasuye nabo mu murenge wa Muhoza mu mudugudu wa Bushozi aho ruhurura ya Rwebeya isanzwe inyuramo amazi ava mu birunga yuzuye maze irenga inkombe yiroha mu mazu y'abaturage maze yangiza ibyari byarimo byose ndetse yangiza n'imyaka itari mike bahinze amatungo yabo yiganjemo intama na yahasiga ubuzima Aba ni bamwe muri abo baturage twaganiriye bahuye n'ibyo biza byabasize heru heru kubw'amahirwe bo bakarusimbuka na mu nzu bari baryamye n'abakozi ngira chance ubu twashakanye azaje muri pose aje muri pose we asanka yumva ikintu gikubise umuryango agira ngo ni komanga agiye kurasana na maze
asubira mu gikari asanga ahubwo amazi aho kugira ngo rwebe akomeze muri wa muyoboro irisanzwe inyuramo ahubwo rwebe yaje iwanje nari n'umuntu ndi gusinziriza abana nangije numva ibintu biri guhorera ntuma abandi bana bakuru kwa abana babwa mugende murebe hanze ndikumva rwebe wagira yasaze bagise ukaba kigera hanze batabaza bari kuri kwa barambwira ngo yaje ngo yageze no mu atiruka ati rwebe yiraje akangara ati yikoreye nibyatsi nibintu byose ati utagwa hanga nanyuze hanga handi rukanda genda ndahunga njiriya hijya kugashoze nta kintu wajanye nkajana ikintu wabona ibyo bintu bimeze guco ngo ndajana ibikintu bitewe n'uburyo abaturage bashigishwe n'ibyo biza byasize bamwe naho kwikinga bafite abandi bikoresho byo mu nzu byose n'ibiribwa byarimo bikaba byatwawe n'ibyo biza aba baturage barasaba ubutabazi bwihuse bwabo bwa leta ndetse n'ubwo abandi bagira neza byasenyutse gutangira gushyashya ikoresha mu nzu murabona ko turi gukuramo amadeshe namwe nk'ubuyobozi mwatuvugira mukareba ikintu kihutirwa mukareba nuko naho twaba ducumbitse kuko nta hantu turi turasaba ubufasha ntacyo kujya budufite byo kujya byatembye nta safuriya yo gutekamo nta kintu budusigaranye nduzahirimye icyo twifuza ni ubufasha namwe murahageze niba tuzi ko umubyeyi afataga umwana ntamwe ababyeyi muratuvuganira ubuyobozi burebye byatugenze umuyobozi w'akarere ka Musanze muri Janvier yavuze ko abahuye n'ibyo biza bagiye guhabwa ubufasha n'ubutabazi bw'ibanze hanyuma akarere gakomeza gufatanya n'izindi nzego kugira ngo abo baturage bahuye n'ibiza bafashwe mu buryo burambye icyo dukomeza gufasha ni ugufatanya n'abaturanyi bo batagezweho n'ibyo byago kugira ngo babe babacumbike hanyuma abizu basenyutse burundu nitumara kubona imibare yabo nibwo turatangira gusaba mu nzego zitandukanye no zidufasha mu bijyanye no guhangana n'ingaruka z'ibiza urumva hari abazakenera kubakirwa n'ubundi dufite umurongo wa leta w'uko ahuye n'iki kibazo hari minisiteri idufasha igafatanyamo n'akarere mu gushaka ubushobozi bwo kububakira ariko mo hagati bakaba bacumbikiye mu baturanyi aho bishoboka hari n'abagize ikibazo cy'ibyo mu nzu byagiye abo bose iyo mibare rero nituza kuyibona hari ubufasha butabazi bw'ibanze akarere mu bijyanye n'ibikoresho bateganya kuba dufatanyije n'abandi bafatanyabikorwa nka Croix Rouge twatangiye gukomangaho aho hose turagenda dufatanya ariko byose biraterwa n'imibare dutegereje kuba yegeranye ku bijyanye na ruhurura ya rwebe inyuramo amazi ava mu birunga aba baturage bavuga ko ariyo nyirabayazana yo kuba amazi yarenze inkombe maze akabateza ibiza byabasize iheruheru uyu muyobozi w'akarere ka Musanze yavuze ko hari gahunda yatangiye yo kubaka iyi ruhurura ya rwebeya mu rwego rwo gukumira ibiza byaterwa nayo dore ko ngo iyi ruhurura izubakwa neza kandi mu buryo burambye kugeza aho yirohera mu ruzi rwa Mukungwa arangije kubakwa kugira ngo ko nta kibazo hateye byumvikane ko nyine ahatari hubakwa kandi niyo ntego nk'uko ubona ko igenda yubakwa umuntu amanuka byanze bikunze aho itari yubakirwa n'ubundi ikibazo kimaze gukemurwa amaze kubakwa ni cya kintu cyo gukumira ko amazi yarenga inkombe agatera abaturage byumvikane rero ko aho tutarubaka risike ziracyahari ariko hari ibyo birometero bimaze kubakwa hari n'icyo kilometero kiri kubakwa kigamijwe muri gahunda ndende ni uko iyo rwebe yose n'ubundi izaba yubakiwe kugera hepfo aho izagera mu mugezi n'ubundi wa Mukungwa kubera ubukana bw'ibyo biza byangije bitari bike mu karere ka Musanze ubwo twateguraga iyi nkuru hari hataramenyekana umubare nyakuri n'agaciro k'ibyangijwe n'ibyo biza kuko inzego zibishinzwe ngo zari zigikoreye barura zikegeranya n'imibare mu gihe ibyangijwe n'ibi biza byamara kumenyekana no kubarurwa tukazabibagezaho mu makuru yacu ataha Gaston Nirembere BTN TV.